Choti mukundwa reka nongere ngusuze kandi nkwifurize kukubwe neza cyane ni za gahunda zacu tugarutse maze kukugeza amakuru agiye atandukanye avugwa hano mu Rwanda ndetse navuga hanze yarwo kuri umunsi none ni amakuru mashya cyane ndetse ugiye kuba twagarukaho agaruka kuri wa mwicanyi ari we Kazungu Denis wemeye ko yisha abakobwa bagera muri 14 babiri akaba yarabatetse mu isafuriya byose tugiye kuba twabigarukaho tubivumuze ni muzingo kugira ngo nawe uze kubasobanukirwa byinshi kurushaho dore ko nubundi ari amakuru atugezeho muri kano kanya n'ubundi dore ko ngo Kazungu Denis yari umukristo ukomeye cyane ese yari umukristo umeze uti dore ko n'urusengero yasengeragamo twaje kuba twamenya urwarirwo urazana ko wasobanukirwa dore ko ari urusengero ruteye ubwoba ndetse n'urusengero ruba rwijimye cyane abarusengeramo baba bambaye imisaraba icuramye byose tugiye kuba twabigara kwa gatanu kandi kugira ngo uze kuba wabisobanukirwa ariko niba ari ubwa mbere n'ubundi ugiye kubana natwe wenda gusaba gukanda kuri subscribe kugira tujye dukomeza kubana makuru atandukanye avugwa hano mu Rwanda ndetse navugwa hanze yarwo dore ko n'ubundi tujye natwe kunyindamo mitangazamakuru bikomeye cyane yaba ibyandikirwa no mu gihugu cy'u Rwanda ndetse n'ibyandikirwa imahanga nguhaye ikaze bivugwa ko Kazungu Denis n'ubundi buri ku cyumweru ngo yafataga Bibiliya ubundi akajya gusenga gusa benshi ntago bari bazi ahantu asenga ariko kuri uyu munsi none tugiye kuba twabigaruka dore ko n'ubundi twabashije kuba twamenya aho Kazungu Denis yasengeraga gusa ni mu rusengero ruteye ubwoba ndetse runasenga ukwarwo ndetse ukuntu rusenga n'ibintu bidasanzwe kandi binateye ubwoba nk'uko tugiye gukomeza tubigarukaho nawe uraza kuba watungurwa n'ubundi urusengero rw'aba antikriste cyangwa se abasataniste n'ubundi n'abantu babakorera satani byose uraza kuba bisobanukirwa dore ko binavugwa ko Kazungu Denis ari nabyo byari byaramutegetse kwica abantu ubundi akajya bashingura mu cyobo byose turabigarukaho gatanu kandi muri aya makuru kugira ngo nawe usobanukirwe byinshi kurusha n'ubundi Kazungu Denis ngo ku cyumweru yazindukaga ajya gusenga ariko abantu benshi ngo ntabwo bari bazi aho asenga benshi bavugaga ko n'ubundi ngo asengaga muri ADPR ariko nyuma ngaza kuyivamo ariko n'ubundi uyu Kazungu Denis ngo n'ubundi gusenga ko yarabikoraga cyane ariko nta waruzi ahantu yasengaga urusengero rero Kazungu Denis ngo yasengagamo mbere yuko n'ubundi nkubwira uko rwitwa reka mbanze nkubwire urusengero Kazungu Denis yasengagamo ukuntu rukora ndetse n'ukuntu basenga dore ko ari urusengero ngo rwitwa Believers n'ubundi bisobanuye tugenekereje mu Rwanda abizera ese bizera iki ni imana cyangwa se ni satani urumva ko ari urusengero ruteye amayobera n'urusengero ruba rwitaruye ndetse ruba rurewe ukwarwo nk'uko nawe uri kubira hano ku mafoto n'urusengero rwubakwa ahantu hagana nk'aho hitaruye abantu cyane ndetse yitaruye n'amazu y'abantu cyane nk'uko nawe uri kureba iyi foto y'urusengero n'ubundi bivugwa ko Kazungu Denis yasengaga mu urusengero n'urusengero ruteye ubwoba urusengero rwitwa Believers n'ubundi ngabizera tugenekereje mu Kinyarwanda n'urusengero umupasiteri asenga afite imbere kuri altari ndetse ikindi yari gusenga abwira abaje gusenga ababwira ko ngo bagomba kwizerera muri izo nzoka n'ubundi dore ko abakristo bamaze gukomera cyane muri urwo rusengero bose bagenda bahabwa inzoka bazihawe n'ubundi n'uyu mupasiteri ni ibintu biteye ubwoba kandi bitanasanzwe urumva ko n'ubundi Kazungu Denis yasengaga n'ubundi mu rusengero rudasobanutse kandi n'urusengero utamenya ibyarwo ndetse n'imikorere yarwo nk'uko dukomeje kugenda tubikubwira na amakuru n'ubundi twabashije kuba twacukumbura ku nsengero ziteye gutya ndetse n'isengero zambaza satani cyangwa se insengero za antikristi cyangwa se sataniste n'ubundi n'urunguru twaje kuba twarusangamo dore ko n'ubundi bivugwa ko ariho Kazungu Denis yasengaga rero twarukozeho ubushakashatsi bwinshi tureba iki ibinyamakuru bikomeye cyane byagiye biruvugwaho tuza gusanga n'ubundi n'aya magambo turi kugenda tukunyuriramo dore ko ngo n'ubundi basenga bafite izi nzoka mu ntoki nk'uko uri kureba hano ababaje gusenga mu rusengero baba bazifite abamaze kuba bakomera rero uru ni urusengero n'ubundi ruteye ubwoba kandi bivugwa ko urusengero zikunda kubarizwa mu gihugu cya Nigeria nk'uko n'ubundi igihugu cya Nigeria kizwiho kuba gifite umurozi wa mbere
mbere ku isi ukomeye kurusha abandi ndetse n'umupfumu wa mbere ku isi aturuka mu gihugu cya Nigeria n'ubundi ngizisengero zikunda kuboneka muri iki gihugu cya Nigeria ndetse no mu bihugu bya Leta Zunze Ubumwe za Amerika ndetse n'ibindi bihugu byateye imbere gusa n'ubundi no mu bindi bihugu bigiye bitandukanye ngo byatangiye kugenda bikwirakwiramo dore ko n'ubundi bivugwa ko ngo muri Afrika ahantu henshi ngizisengero zimaze kubaza hagera gusa n'ubundi nago twabashije kumenya aho urusengero rwabaruherereye hano mu gihugu cy'u Rwanda kuko twashakisha ariko hano mu gihugu cy'u Rwanda ntawe twigeze turubona ariko Kazungu Denis bivugwa ko n'ubundi ngari rwasengagamo ese Kazungu Denis yambukaga umupaka mu gihugu cy'u Rwanda akajya hanze yarwo akajya kuba yakambaza iyi satani n'ubundi nk'uko nawe uri kureba urusengero rute ubwoba abantu rusengera ruba rukozwe mu ibara ry'umukara cyane n'iryo barusiga ikindi urusengero aba bari gusenga babambaye imisaraba icuramye ibyo ngibyo bigaragaza n'ubundi guhakana Imana ndetse no kuvuguruza Yesu amugihe imisaraba mubizi ko ibihagaze bo bayambara icuramye ikiriho ni ikimenyetso n'ubundi cy'abambaza satani n'ujibona rero umuntu yambaye umusaraba ariko ucuramye ujyumenya ko nguwo ahimbaza satani rero Kazungu Denis ngo nawe yakundaga kwambara imisaraba ariko abantu benshi ntago bakunda kubyitaho dore ko n'ubundi uyu muntu yambaye umusaraba ucuramye cyangwa se niyo waba uhagaze utabyitayeho ntago ushobora kwabimenya ariko uyu birebye ku ifoto cyangwa se ukaba shakwa ifoto racyase ukazuminga uri kureba ifoto ukayegereza ukayireba neza usanga koko uwo musaraba ucuramye nibwo ubasha kuba bimenya cyangwa se umuntu aguciyeho ukamwitegereza nibwo wabasha kumenya ko uyu muntu asenga satani cyangwa se yambaye umusaraba uhimbaza Yesu Kristo urumva ko nubundi Kazungu Denis ahantu yasengaga adasobanutse nkuko twamaze kukubwira umupasteri waho asenga afite inzoka mu ndetse abari no kuvuga ibintu bitangaje nkuko twakubwiye abari kuvuga ati mwizerere mu nzoka ikindi inzoka ngishoboye byose ngizabakorera ibyo bifuza bose kandi koko twakomeje kugenda dushakisha amakuru mu bantu benshi bagiye bava muri aya madini ya Antikristi bagiye batanga ubuhamya bwinshi bavuga ko n'ubundi mu nsengero nyinshi bagiye bajyamo basangaga basenga bafite inzoka mu ntoki kandi ibyo bazitegekaga ndetse n'ibyo babaga baje gusaba byose ngo barabibonaga rero iyo bajyaga gusaba amafaranga nabo barayabonaga ariko akaba ariho kondisiyo cyangwa se ariho amabwiriza bitemewe kuyakoresha ibintu iyo nzoka itabategetse dore ko n'ubundi ari ibintu n'ubundi wumva ko ari imbaraga z'umwijima kandi imbaraga zidasanzwe natwe rero twakomeje gukora n'ubundi ubushakashatsi bw'abantu benshi bagiye bava rero muri izi nsengero zihimbaza satani dusanga ko bagiye batanga ubuhamya bavuga ko n'ubundi inzoka zabakoreraga ibyo bifuzaga byose uru rero ni rwo rusengero Kazungu Denis bivugwa ko ngo yasengeragamo buri ku cyumweru gusa natwe ntago turamenya aho ruherereye nituhamara kwamenya tuzabatangariza amakuru yacu ari imbere gusa niba ari ubwa mbere n'ubundi warubanye natwe ndagusaba gukanda kuri subscribe kugira tujye dukomeza kubana mu makuru atandukanye avugwa hano mu Rwanda ndetse navugwa hanze yarwo gire byiza rero mani komeze kubana nawe astravista ciao ciao.